urashobora kuyifata yatangie life insurance mm. ariko imbere ukazoyikoresha nka investment mm. muumwana yajkuja ku ishuri ugafata aya mafaranga washize muri insurance uh, ukayakoresha uh, kumwishurira ishuri se kumwishuriraishuri canwae mm. si umunuwoyitsinda akoresheje ibyandits umunu mm. wit umututsi mm -hmm. kuko agiye kuzana ibyanditswe n'ababirigi n'abadage mm. azosanga aana baat baasan abatuts hariyamuiiiyaiugu bikurikije n'inyungu yaendayo yongera ku mafaranga wew ashizemo mumyaka manu bii hafibihumbi miroo naanumafaana smafaanauinanu none <coughs> no, ko tuti, se ko bavuga ati urebye uh, abatutsi cyangwa se abanilotike fomile yabo cyangwa se formologie yabo iratandukanye n'iy'abahutu aho ni sasa ahubwo tukokoresha iyo presentation y'uwo musore wari kuvuga kuri dn niho wobisobanukirwa neza impamvu imiterere yabo itandukanyeanaiuweaco yasanze isoko ni muri kongo reka sinsimbukhafiyazarusizi na flve kongo kiriakibaya cose taho niho bakekako cyangwa se bagiye guhamya yuko ni edeniri niho na na israel yahungiye ariko ba banyisrael icu bw'inti bitwaga abanyisrael izo sinzi niba ubyibuka nabyo kandi twerekana yuko ibihugu byo hanze nicyo bitinya kurusha ibindi byose n'abantu bo baba bakicivuga mu buryo bw'imirara kuko gahunda yabo ya erope kuva na kera kwari ukwigarurira ubutaka bwose bw'isi

mwe mudasobwa gukurikirana ibiganiro zacu nk'ibisanzwe muri kumwe na nje imasi munsi rero tukaba tugiye kuganira n'umutumirwa hano muri sitidiyo dusanzwe tuganira ariko ku impamvu z'umwanya yari amaze iminsi ataboneka cyangwa se adahari natwe kubera impamvu z'akazi rero tukaba tugira amahirwe tukaba tumwe turi kumwe nawe hano muri sitidiyo zacu reka rero tumwegereze yibwira abadukurikiye haimtwinjira mu kiganiro cyacu mm. uh, murakoze kunyakira kandi kuri muhira tv uh, amazina banyita jimmy kayonga mm. uh, ntuye hano muri edmonton uh, ndi umukongomani ariko ndi n'umunyakanada niyo nationality mfite ubunyine nkora mu bintu bzafinanse ariko nkagira n'ibindi nkunda gukora ku ruhande iyo mfite umwanya aribuza bintu tuzavugenda niga ku bintu by'amateka urakoze cyane rero turaza gukora ku bintu bitandukanye nk'uko bivuze ku bintu tuzi ubushize hari ikiganiro twakoze nabwo twaba twabonye ahandi nabo baba bagikoze abantu benshi bari kwibaza ku mateka y'abanyamurenge cyangwa se akantu katunguye bamwe mu banyamurenge kuba twaba dufitanye isano nari amoko yandi duturanye kuko uri umuntu ubikurikirana na hafi ibint inye namateka tway u ubao byacu bishiz uh, noe no, naho turaza kuakora turebe ko bimeze yeah. tubaruhuge mubikiariko uh, ngenda mumaprovense atandukanye nge cae cae ndi mukaziendaoa muri aenda mm. so, mboaa nabantu mumaprovense atandukanye kurebafie

hanyuma rero kuri ubu ubungubu mu bintu bijyanye na fayinanse ni mu bintu bijyanye na lifu inshuwarensi ubu nyine ni ibiki mugezeho bishasha ni iyi imburuvumenti muha mukora mu kazi ka ikintu gishasha wenda cyane cyane ndavuga muri komyunitizi z'iwacu ariko cya kuzaniye abanyakanada bose kubera nyine ibintu

wo kugura amazu birasa nkaho abantu ntacyo zababwiye abakeneye amazu ko barayagura ni nkaho niyo turi cyane so muri ino minsi ishize nabwo nari mazi iga mpaye ngendan nkorana n'abantu bari bashaka amazu ngendan mbibasobanurireho nyine kuko hari banki imwe na nasinyanye nayo ku buryo nzaza nkora nhora nk'umuadivayiza wabo nyine ngendan nganiriza abantu ku bintu bijyanye n'amamogaji n'uburyo bwo kuyikoresha kari itayimenti pulane hari hari utuntu dushashye muri finanse peyi hari akantu twari ukozeho ko gufatira abana inshuwarensi kubera iki abana cyane cyangwa se kubera ikiyo impuruvumenti ihayibanda ku bana cyane ngira ngo ababyeyi benshi bagiye babona hari ibyorezo byinshi kandi abana ababyeyi baba bari woridi cyane nuko umwana ashobora kurwara ntibayifata cyane bavuga ati uyu mwana ashobora gupfa

iyo twabyaye umwana tumwongera kuri inshuwarensi ya famiye hari itandukaniro rya inshuwarensi y'umwana ku ruhande cyangwa se no kumushyira kuri inshuwarensi nyine ku mwana w'umuryango nyine kibisanzwe iyo ni inzira imwe yo kubikora umushyira kuri inshuwarensi famiye ifite ariko muri cya gaya inshuwarensi kampani ntabwo imuheza kavuriji nyinshi kuko iramurimita ntabwo bamuha amafaranga menshi ya kavuriji Mm. Uh, ikindi nanone iyo amufatiye kuriinsani yafamiye mm. ha, hari amasrate amwe udashobora gukoresha iyo izo izosate mm. abantu benshi bakunda gukoresha niugufata inan yafatiye umwana akayikoresha mm. n'inzirayokumusevngiramo amafaranga uh, mm. kui agume afite ontrole kuri ayo mafaranga urashobora kuyifata ytange aiif insane mm. ariko imbere ukazoyikoresha nkainvestment mu gihe umwana yaje kujya ku ishuri ugafata aya mafaranga washyize muri inshuwarensi ukayakoresha kumwishyurira ishuri cyangwa se ukayafata aya mafaranga washyize muri inshuwarensi ukaba wayakuramo cyangwa se babyita ngo ni ukuyiguza ukamugurira inzu ukamutangiriza imvesitimenti akiri umwana mutoya ikindi nanone ayo mafaranga waba nawe ubwawe nk'umubyeyi uvuga ati yego nayamushyire muri inshuwarensi ariko ndashobora kuyakoresha kugura indi nzu ya kabiri ya gatatu bikurikije n'uburyo iyo inshuwarensi twagiye tuyikora ni sitarategi nyine isa nk'aho ihanitse ukuntu bisaba nyine ngo mufate umwanya mu mubiganire wumve purane umuntu afite imbere hanyuma kuko wari uvuze ngo ari igihe ushobora kwikoresha nka imvesitimenti ya mafaranga utanga buri kwezi ya inshuwarensi ushobora kuyakuramo gute mu gihe wese umwana atarwaye cyangwa se utanga menshi ho kugira ngo uhaje mu naya investimenti utanga mbese hari amafaranga bakuraho make ya inshuwarensi usanga umwana inshuwarensi zitagize n’idolari wenda icumi na sitanu n'idorari mirongo ibiri ariko noneho wo ugafata nk'idorari nka magana abiri ukazishyiramo so muri cya gihe canada reveni ntabwo iya kontorora kuko ayo ni amafaranga ari muri inshuwarensi inshu ni icya mbere abantu babikorera ayo magana abiri ni iya buri kwezi cyangwa ayo ni aya buri kwezi ushiramo so inshuwarensi igakuramo ayo ngayo rero niyo u konsidera nka ka invesitimenti ariko iczi aca nyine kubera ko ari muri inshuwarensi ari poroteje mu matagisi hari uburyo nyine tuba siturakisharinga muri iyo kontara ku buryo ayo mafaranga azohora muri inshuwarensi n'igihe ugiye kuyakuramo ushobora kuyakuramo canada reveni itakurikiranye kuko urabizi udufaranga twinshi canada reveni ibishaka kugira ngo iboneho nayo umugabane tax Tax. Mm -hmm. uh, so nubujyo bumwe nyine bwo kuinvestinga uh, ushaka gukepaamataxi mm -hmm. uh, ushaka no kumaximiza izindi stratei zitandukanye muri investment mm -hmm. so mm -hmm. mm -hmm. Nona, ay, ni ngo ushiramo investment ukavuga ati uzoshaho magana abiri ayo magana abiri reo niyo uzokuramo igihe mm -hmm. runaka so hariho hariyo avantaje wenda kuvuga ngo muri insurance ushiremo na investment cyangwa se ufashe gusa insurance gusa wenda tushiremo mm. investment -hmm. ni wahitamo ico wakora ariko akenshi wafatiye insurance umwana ku ruhande mm ni hitegeko haba kuba harimo na, na investment runaka zirashobora kuba rinke cyangwa se urashobora kuzigira nyinshi nagwa nk'urugero katuvuga umwana ufite nk'imyaka 4 cyangwa 5 mm -hmm. ukamufatira insurance ibihumbi

ariko wowe ukaba ufite access kuri za bihumbi hafi mirongo ine na bitanu uwo mwishyurira ishuri niba ashaka ashakaga ku ishuri wamutangirizamo business icyo gihe urumva aba agera mu myaka nka mirongo ibiri cyangwa se nawe we uyafata kuko uri umubyeyi ari wowe n'ubundi wari uyashyiramo ukayashyira muri zindi investi ari nko kugura amazu cyangwa se gutangiza business kandi icyo gihe ukayakuramo nta matagisi wishyuye mu gihe iyo uyashyira wowe nko muri retirement sevings zawe ukagerageza kuyakuramo biswe imisoro ni hafi makumyabiri ku ijana makumyabiri na gatanu bamwe iyo n'indi sitarategi ihari ababyeyi ko barayikoresha yego ni ku nyungu zabo ariko n'abana cyane noneho mbese ni inyungu kuri bomba ari ku no ku mubyeyi nimba numvise neza ni ukuvuga ngo muriya magana abiri wabwenge ishiramo ku mufana barafata aya magana ariya magana abiri wabwira bayadandazemo bazaze mu noneho n'uyakenera bazayaguhana n'umusaruro wayo n'umusaruro n'inyungu yungutse n'inyungu yungutse icyo gihe kandi gahunda n'uja kuyakuramo ntibazagutakisa nta mafaranga wazakuramo kuko muri make hari inshuwarensi kampani zifite uburenganzira bwo kuyaguha nk'ideni kandi uyabikuje koko urumva inshuwarensi kampani muri iki gihugu ni imwe muri ni kayo ntuza fayinansho isititiyusheni ni ikigo cya finance mbese kiruta ibindi byose ansurene mm. na mabanki n'ibiti byose eh, mm. so nibo bafite amafaranga ibo bafite n'imbaraga nyinshi mu ii umafaranga yose nya banki insurance iracabarenze kuzibasha gukora insurance ri kurundi gwego rwego eregana banki zose zifite insurance so urumva nyine hari itandukaniro iyo wamenye imbaraga inshuwarensi kampani igira urashobora no kutazasubira gushira amafaranga yawe nyine mu bindi muri banki yego iyo ntabwo ari fayinanshalo adivayisingi uhaye ariko bikubije na sitarategi ufite na purantu ufite inshuwarensi kampani zigira imbaraga nyinshi n'ama opusiyo menshi yo kuyo kuyivestisamo ahubwo aho ngaho birumvikanye urakoze uh, cyane hanyuma rero reka tukore cyane wenda kuri kubijanye na insurance wenda ya mogegi cyangwa se yo gufata amazu kuko wari ubikomojeho kubijanye na mogeji ho zifashe gute ubunyine inshurense za mogegi zo zimeze gute n'ikigisha kiri muri insurance za za mogegiiouznee wenda mm. uh,

vuga ngo watanze down payment ubwo twita n'ingwate wenda uraza kubisobanura mbese ni amafaranga utanga nyine mbere ugiye gufata inzu iyo watanze amafaranga ari munsi ya makumyabiri ku ijana y'agaciro k'inzu ugiye kugura bagutegeka gushyiraho iyo cms so your insurance irukwayo nitegeko uba ugomba kuyifata iyo watanze munsi ya makumyabiri ku ijana ariko iyo watanze hejuru ya makumyabiri ku ijana y'agaciro k'inzu

itwawe n'umwuzure cyangwa se damage y'amazi so iyo inshuwarensi igukavaringa nyine cyangwa se igufasha gufegisinga inzu kuko irakenewe cyane nayo ifite akamaro iyindi ya kabiri gatatu ari nayo ya nyuma niyo abantu nyine benshi bamenyereka mowage inshuwarensi cyangwa se mowage life inshuwarensi ni inshuwarensi banki igusaba yuko ufata ivuga ngo uramutse upfuye utarishura ideni ryabo mbese iyo inshuwarensi zo zishure banki kugirango mbese kwishurye tnauhinacagmbaioaaiko ni kunyungu zawe we waguze inzu kuko ibze usigye umuyango naanuwenda aiwe wakoagico ariko abenshi ubu tu encouraging abantu nuudafataiyo insurance muri mm. kuko ukoifasha muri ban yishua ban ariko iyo uyifashe ku ruhande nka life insurance urumva iyo yishyura amafaranga umuryango umuryango akaba arizo jera ry'amafaranga ok soni kibazo wenda abantu bakeneye kumenya ku bintu bijyanye na na mowgage n'ama insurance ugomba gufata ku nzu soni ukuvuga noneho ubu nyine umuntu wenda ugiye gufata mowgage tuvuge ko zo wabyizaniye naho nakwegereye kugira ngo ubashe kumusobanurira uburyo bikora wenda ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo nabyo ubu nyine kurabikoramo

n'ibindi wenda ukeneye savings ukeneye gukora ku bintu bijanye n'iyo mm -hmm. uh, mm -hmm. so, nzu mm. urakoze cyane mm -hmm. uh, ndumva rero akazi wari ufite impamvu wari war, uri buzi ndumva hariho ibintu byinshi nyine bishasha mwaza mukora urakoze cyane reka rero twihuta twigira mu kiganiro cyacu nkuko twabivuze ati usibye iby'akazi kawe uzunakora cyane cyane cyangwa se uzunakore ubushakashatsi ku bintu bijyanye n'amateka ubushize twakoze ikiganiro aho twaza twibaza cyangwa se aho haje impagarara cyane abantu bamwe bavuga ngo abanyamurenge dushobora kuba harimo abakomoka mu mapfurero ushobora kuba wakomoka mu bashi ndetse no mu rwanda no mu burundi na hehe n'ahandi abantu benshi babyumba gutandukanye ntawe rero ukurikirana hafi ibintu by’amateka twagiye tunabiganiraho ngaha gira utubwira ngo birashoboka cyangwa se ntibishoboka ese nutunyura mu mateka kibazo kiragoye kandi kiranoroshe mu bundi buryo bikurikije n'icyo ushatse kuvuga ngo ngo birashoboka ko twaba dukomoka ari cyo bitari gukomoka hariho bamwe bamwe bakomoka ndagira ngo ni kako ngewe ngira ngo n'akenshi njyenda nkora ibiganiro ari hano ari n'indi gurupe tugira ibiganiro nkunda kugenda ntangamwo amateka yacu ni maremare umuntu rero uzaza kukubwira ngo hera mu gihumbi kimwe magana inani igihumbi kimwe magana icyenda na mirongo ingahe uzuye uhite ko ari umwanzi ntafite kuzozana amahoro ari mu gihugu cyangwa se no ku isi kuko amateka yacu ni maremare cyane ntibumbwira gusa ngo nama ndahazwa ku ijoro ngo bavuze ngo tuvukana cyangwa se ngo dukomoka mu bashimwe bapfuye rero no mu biki twigishijwe ijambo twigishijwe amafuti amwe kuva ngo uko biri kose n'abandi baba banabyibazaho bakubwira ngo uturabane erotike ni ijambo uzawumva buri gendirwanya kandi nzarirwanya kuzageza ngira ngo mvuye urumva barakubwira ngo murabaniye otike ngo muvukana n'abantu ngo bavuye muri etiyopiya si byo ugasanga uvukane n'abantu bari muri etiyopiya izo ni teori gihamya ariko niko bivugwa ariko ugasanga abantu muturanye bakaba bakwereka ko nta ntajwi umupfana ukambwira ngo mu myaka magana atanu njewe nibuka wenda na sokuru na sokuza boho tarase neza ngo bakazasimbuka gushakana n'abantu bari aho n'ayo mu kararo hafi bakajya gushaka se muri etiyopiya byakaza bigenda gute hari aho zageze wowe ubifitiye ubuhamya usibye ko nijere nabifitiye n'ibihanye byinshi abantu batangira gushakana ari abo bashyuha uvuga

n'urubyaro rwe bafite uburenganzira bwo kwihita uko bashaka kuko nta wundi muntu bagiye kuhasanga usibye ko nabo bamaze igihe baratatana bamwe barazamuka baje mu bice byaje kwitwa uganda baje mu bafumbira abandi bamanuka baje mu moko yaje kubamo abanande abandi igice gito gisigara twavuga ngo iwacu kibamo abanyabyinshi tuzi uno munsi wa none ariko n'abanyabyinshi ubwabo ntibazi izi nzu zagiye zisigara hagati aha

kuko amateka yacu ni maremare kuko nabivuze ndatange egisample hari umwanditsi ngo ni vrase nurute nasomye igitabo uciwe cyakozwe ni na raporo yanditse naza nayisharinga ushaka kuyisoma niwe watanze ibisobanuro avuga ati hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe magana inani na mirongo ine na mirongo itanu umwami Ntare ese ni uwa kane ni uwa gatanu igihe yaragiye gutora uzamusimbura ku ngoma umuhungu we ngo ni ntorogwe niba ari intorogwe bahanye inama arambwira ati wewe sasa kuko utazoba ndashaka kuzima ingoma wefata reka mbite ngo ni abakozi bawe mwambuke muje gushaka ahandi muje gutura kugira ngo ntukagire abantu bagira fanatisme bazonanize mukuru wawe ku ngoma izo ntorogwe fata urumva abahinda bose ni iki gihe abantu bazavuga ngo bahinda bavuye tanzania igice kinini cy'abahinda ni iki gihe caje n'abanyakarama

n'ejo bundi kugeza mu gihumbi kimwe magana icyenda na mirongo irindwi abenshi bari biba bakicitwa abarundi ariko uno munsi ni abanyamurenge so ntabwo uvuga ngo bakomoka mu barundi si byo bavuye mu gace kari kitwa ngo ni uburundi ariko naho bari bagiye ntiwuvuga ngo hari undi mwami w'ikindi gihugu twagomba kuzigana nawe no ntawe nuko uva rero ntibakomotse ntabwo uvuga rero ngo bakomotse mu burundi kuko icyo giga ntirabakonga nta mubiri urahagera nta mudagura ahakandagira nta mupaka uburundi burakata gusa ariya ikintu kimwe yaragira yaragira kubaha imiterere y'igihugu ni ukuvuga ngo ahantu hari nk'uruzi runini bahita basa nkaho ariwo mupaka niba hari umusozi muremure bagahita bavuga ati hariya hakurya y'umusozi ni nka wo mupaka abari hakurya y'umusozi barasa n'abari mu kindi gihugu ariko kandi wareba abari hakurya y'umusozi n'abari hakuno y'umusozi bamwe ni abahinda abandi ni abahinda nabo ntiwavuga rero ngo umuhindo uri hakurya y'umusozi n'umuhindo uri hakuno y'umusozi umwe ni umukongomani undi ni umurundi undi ni umunyarwanda undi ni umufurero cyangwa se singakuru izo ni zo bisobanura wenda natanga ntabatanga by'inshamake muri icyo wagira nibyo ubaza wenda hagati hanyuma rero ni ukuvuga ngo icyo gihe wenda abantu bagenderaga ku mirara kurusha ibindi byose niyo mpamvu uba uvuga ngo urwanya cyangwa utemerewe ibintu tuvuga ngo bantu ntabarindotike isokuru n'ejo bundi aranibuka ahura n'abazungu bwa mbere nta munsi n'umwe yigeze yita umunilotike nta munsi rero nanje n'ubwenge bwanje bwose mfite n'ibyo nasomye ni ukwita ngo nda munilotike umunilotike ni umuntu tuba kuri nile niyo iryo zina ryavuye ntabantu baje ngo bakurikiye nile urebye iyo nire izica tuzi uno munsi wa none nubwo dufite ibihamya yuko amasoko yayo ashobora kuba ari mu kikiriya gice cy'iwacu ntabwo byavugaga ko tugomba kwitaba ni n'ilotike abantu ba kera biyivugaga bakurikije imirara n'inzu zabo ni ukuvuga ngo umuntu utazi ibisekuruza byiwe bihagije uwo ni we byoroha kubyikuyoboza mbese biratiwewe uru w'ubwoko uru w'ubwoko ni n'ilotike uri bantu ariko wibaze nk'icyo kintu cya bantu cyonyine ibibazo ibibazokizagiteza nishuro iaisuirwamo uri zayoutbe ufite byabyo nibi nyuma mm. uh, ikigano nyo twakoze na na kabiri gashize twa twapuleyinze undi umusore na utuye muri America iwe wavugaga ko dufitemo n'amaraso yababantu mm. ibintu nyine kandi tuzi ko turibanilotike duhuri so kuvuga ngo bapimye ngo dna cyangwa dna igaragaza ko dufitemo n'amaraso yaba bantu wowe uburenguzo urabyemera amaraso yaba bantu arasa gutya si byo wibuke ijambo bantu rije kugira imbaraga niba ari wowe twigeze gukora inshuro iganira niba ari ahandi navuga ati ibyo byo byagiye mu gitabo no mu mateka byanditswe n'umugabo witwa uwilhemburik w'umudage asanga abantu bari hariya bavuga indimi zazihekwa n'ijambo ntu nshyashya niyo bavuga umuntu si ubu bivuze ngo ba bantu uba kutinda ku ijambo bantu ahubwo sobanu ijambo bantu mu rurimi rwawe bantu mu rurimi rwanje w’ikinyamurenge ni abantu ni ukuvuga ba bantu banivuze mpamvuze n'abandi bose badukomokaho ubuvuze abantu ubuvuze abantu iwe urumva ni umunyamahanga nta wotegereza ngo umudage uvuye iyo kandararaga mbwire ngo bantu uri ni roti nange ubwange ndi bantu ndi umuntu nta hantu wonyemezareho ngo uri bantu nkuri ni ni ahubwo abantu niyo bazajya gutinda kuri icyo icogiheha jambo abantu nyine turi bantu uza wibuka ko ururimi rwacu ababitanwa ni abatutsi cyane cyane urebye ko n'ingerushya mu nkuna kumva abantu bakoresha abenshi bakomoka mu bahima ahubwo baza bita abahima kugira ngo bite abatutsi kuko ijambo ry'abahima ni ryo ubwoko bw'abahima ni bwo bufite amateka menshi kurusha abo bita ngo ni abatutsi baje kuva muri iyo muri icyo gice urebye nk'abarundi abo twita ngo ni abarundi bari bagabuyemo ibice nka bitatu ngo ni abanyaruguru ngo ni abaki ndetse bakagira ikindi gice cyitwa ngo ni abahima abo bahima inzu nyinshi z'abo bahima iziganjemo ni inzu y'abahinda

iyo mirari itandukanye yagendaga agendaga nyine ikiremamo utwo duce iki gice rero uca abahima nicyo cyari gifite imbaraga nyinshi kuko bari bategetse guhera nyine aho wita i burundi ukagera muri Tanzania karagwe ukagera muri iya dore bari banategetse n'ubwami bw'abanyorori ari bwo bwari na bunini kurusha andi mwami none kurambwira ngo twakomotse ko ushobora gutarasa imiraro yawe ukagenda ukagera muri za uganda bunyoro nk'abasita

ni ntukuvana mu majambo makeya nawe uravuga uremeza ko hashobora kuba harimo uburyo duhura ki hari uburyo duhura dushobora kuba duhura nabashi twaturanye twaturanyi muri kongo ijana gushakana ko kwarabaye noneho urebe ikibazo dufite biragoye kwemeza ka katuvuga umunyabyinshi kumubwira ngo ibisekuruza byabo neza biragenda bigahura wenda abana n'abahunde bari muri za ntukivu kumwara mu nyamurenge umubwira mm. iryo jambo ryo nyina benshi ryo ba offending ryo na barakaza se nibyo ibyo gato nta nubwo binasaba ngo uje kwiga byinshi boza na bakagutondera nyine igihe uyu byinshi singira ngo yahunganye ni se Mariza na rukunda nde gucya abandi baje kuvuka nyuma gice kinini ca abantu biwe cahise gitangira gushakana niki gihugu cabashe Ako kandi uzi unyibukije unyibukieuan so, abanya byinshi dufite yego uno unomunsi murenge mm. iyo nke nkeya gusa mm. zabene byinshi izindi zagiye kandi yariafite abantu benshi mm. anahungana uwibuke ko uh, byinshi ku ngoma mm. yahunganye nabasinga kuko nibo bari barafatikanyije guhirika ingoma zari zihari mm -hmm. so ruganza garutse ahita mm. -hmm. atangira kwica abasinga abenshi bari ku ngoma mm. gice -hmm. gacaga byinshi kandi ngo abene byinshi urumva ntibari bitwa abanyabyinshi mm. -hmm. bari bitwa abanyigi nk'icyo gihe mm -hmm. basanga ba abandi ba nabo mm -hmm. bari muri bubatse utu ngo ni utu vilaje duto duto eh. eh. bazaga kubyara andi menshi tuzi uno munsi wa none arimo amenshi ari mno, a menš, muri norukivu none si bo ko badahe batongana ngo ntibavukana mm -hmm. urangirika hari umuco umwe utwigeze kuganira kuri fesibuke akazambwira ko afite ba nyirarume b'abanyarwanda abashyibo sinkeka ko nabo ubwabo bihakana kuko ibo baravukana n'abantu bari mu rwanda kurusha wenda n'umwitira uri iriya ruguru iwacu ijana ku ijana ibo barabihakana kandi uwo nabihakana we nawe nyine ni ukubihakane kubera nyine ibintu za politiki bihari ariko mbese nushaka gusobanukirwa ibibindo mu buryo bworoshye ukuremo ama emosiyo ufate ibisekuruza byawe ubitonde nurangiza ugende ukurikirana ibisekuruza byari biri banyuze uyu yatuye uyu yashatsende yashakanye nande wibuke kandi abenshi bari bafite abagore batatu bane batanu aba bagore bose urabazi abavutse muri izi nzu urabazi hari n'abashakaga abajakazi babo ijana ku ijana

fata ibisekuruza byayigusa ubitonde urangiza uhamye neza yuko nta na kimwe cuba cyaragunganye cyangwa se ngo adukoresheje mu kwivanga nta moko yose ari muri kariya karere ntibishoboka logike mande isi nkega ko utabishyizemo ama emosiyo ijana ku ijana ibintu yavuze ntabwo ari ibinyoma hanyuma hanyuma none ubona ubona bitewe n'ikigo noneho kumva ko nimba bavuze ngo umuntu ngo avu ngo ushora kufitanye sana n'umpfu rero bikanga abantu no kutamenya amateka cyangwa se ni politiki y'abazungu yatwinjiyemo eh ko ari ka byose ariko cyane cyane urebeze ni politiki y'aba y'abazungu niko navuga cyane cyane ababirigi urebe ababirigi baza nagiye nsoma amari amari yawe mu gihe mu kibe 1920

so gusaba n'ibitabo muri ziriya bibiyoteke zabo zaba irete inkeneye kuba kuri watuzi wenda baje nyine mu mateka muri iyo ntuza zabo akayivu bagabasha kuguheza ibitabo bitabo usunikwa mu bisaba bimwe ushaka kubisaba n'uje gushaka abatutsi mu badage mu bitabo byanditswe n'abashobora kutabibona n'ababirigi abenshi niko bagiye bakoresha ariko ababirigi i bakoze bakaza basanga hari

aba bandi baki bagifite nka ka désordre bukeye gutya mm. noneho babiri bakamenya nubwo bafite iyo désordre badafite ubwami bushinze ntibivuze mm -hmm. yuko baye barwana cyangwa se bakenye cyangwa bagize gute mm. kuri kubera cya kintu cimirara hari hari structure kera niba hari abega bahitaga mm. bamenya ati nkuko nyine uzubona abanyamurenge bameze nino ba mu ba mahanga mm. abanyamurenge bazagera ahantu ari batanu ngo bashinge komite mm. <laughs> uko uwo muryango ukaba mushingwa abega bakamenya abega bahari abasinzira bakamenya abasinzira niko bzari bimeze n'icyo gihe bivuze yuko ntanje kade uvugana avutse muri iyo sosiyete icyo gusa nagombaga kumenya ni ukumenya ahantu papa gusaza aje mu nama niba ari mu mbega uko ni uko papa agomba kumenya abana ibategetsi b'abega njewe akazi kanya ni ukumenya gusa ibyo papa avuze tugiye kugira guke abega bavuze ko tugira gutya abasinzira ni uko ntabwo bigeze bahungabana ngo ngo nta mwami ntake ariko babirirwa ibaze bahita batangira kureba aba abandi basa nkaho batatanye n'abandi kure cyane bagahita babifatira urebye nk'abangweshi abatembo ayo mateka y'ubu bayakubwira ni umubono umwe ukuntu ababirirwa ibabakandamije bakoresheje abasha bagafata abahavu bakabashyira hejuru bakabategekesha abatemba nk'iyo ibyo ni byo bahozemo noneho kugeza twebwe abubu dusa nk'aho ibi twabigize realite yuko ariko koko bimeze ngo bakomotse aha muri cya gihe niko gabaye bandika ibo bari bari mu kuneka ababiriya bakabaza bakandika ni ukuvuga ngo bari bazi abanyabyinshi bose uko bangana bari bazi abega uko bangana bari bazi imfurense abitira abafite bari bazi bo noneho bo baza banabandikaho bakanavuga ko bo bari ubwoko bwari bwitandukanyije n'abandi ntibare abatutsi wibuke iryo jambo abahintu bari baranze baritwa abatutsi gute kuko ntibo b'abatutsi gabo kuko ni ubuvuga ngo kuba batonda ibisekuruza bakagera muri bunyoro muri bunyoro ni ndi mututsi wari uhari kugeza none umunsi wa none ntawe kandi ubuvuga ngo batonda ibisekuruza byabo neza bagahuruka mu bwami bw'abanyuro imyaka ibihumbi niko navuga abahinda abahinda abitira nabo bakaba batonda bagasanga

maze imyaka ibihumbi magana n'ibihumbi n'uduturanya abanyarwanda iyo bavuga n'amateka y'igihanga bazavuga ukuntu tuyashinze ubwami bw'u rwanda niba ari mitoloji cyangwa se niba ari ukuri ariko bigaragaza ko byonyine n'uburyo yaje kurema ingoma yiwe yabashije gusanisha amoko yari amaze igihe atatanye aragenda asaba umugeni mu bashi aragenda asaba umugeni mu moko yaratandukanye yose yarasa n'afite imbaraga mu baziga burumva mu batsobe mu baca abatwari bose baza bakomoka bari murenge urumva ibi byose bishobora kukwereka neza yuko hagati aho habaye gushakana kandi nta kuntu yari koje gushaka abageni niba ari ku ijwi ngo yamava wenda i nyanza yamasimbuka ya moko indi mirara yose iri hano hagati iyi miriro yahoraga igenda ntibakaza bicara hamwe n'inka noneho uriya urahabwira ngo yego uburyo bivuze wenda hari igihe uvuga ijambo ukarevuga nabi ariko atari uko wabeshya ndakeya ko wenda aribyo byabaye wenda kuri kiriya kiganiro ye cyane noneho hari akandi kantu abantu baza bibazaho cyangwa se abantu benshi batazabumva kimwe ikintu cyo kuvuga ngo abanyamurenge turabatutse mu buryo bwa buri hisitorike cyangwa se mu buryo bw'amateka uzisoma mu buryo bw'amateka abanyamurenge bashobora kuba ari abatutsi cyangwa se no mu buryo bw'amateka ntabwo ari abatutsi mu buryo bw'amateka nta ku bose buba abatutsi abanyamurenge kuko nabikubwiye kera bose baje bafite imigambi itandukanye bavuye ahantu hatandukanye reka cyangwa kuzerekana iki gukoresha bavuye ahantu batandukanye kuko naho bagiye mm. hari iwabo mm. ha, ntawe bariko birukana mu gihugu bari ko bashika ahantu hatari atari umuntu bakashira niba ari ishitingi niba ari ari ni kuko wova ku ndondo wenda ukaja mu rurambo ugasanga nta bantu bahari ukiturira kandi gahunda yo gihe byabaga ari ishema mm. kumva ko hari umuntu uzajya wagabiye mm. ni ubwo ngubwo n'ibyo twita gutanga imisoro babikoranaga ubushake hano barinda gutsindira ku ishusho ku ngufu utanayishuye waragufunga ibibazo biratandukanye urebye nkatuvuge kuri iryo jambo nyine agira ati tutsi wari uvuze ubwami bw'u rwanda reka tubwite gutyo bwabashe kugira ikintu cyo kurema mitoloji n'amateka y'imirara myinshi kurusha andi moko yose cyane cyane inzu yabega bega abanditsi b'amateka b'u rwanda igihe bari kubandika amateka bari bayabwira ababirigi wenda reka nka ngakosora ko nagiye umva n'abantu benshi babivuga bakaza bazaniye ababirigi gusoma amateka banditse ababirigi bakaba bayashanyura ngo we kuri aya mateka ntabwo ntabwo twoyemera kuko karahuza amoko bagashaka genda muremo amateka atandukanye aba bantu

hari akuri rusizi hmm. hmm. uh, mm uvuga ngo kiriya gihugu cyose amoko hari afite icapfana mm nababega -hmm. sinkako wababega rero iyo bagiye kwivuga n'inzu zabakomotsemo bavuga ko ari mututsi uwo mututsi gavukana nagahutu mm -hmm. nawe abana babiri bavukana mm -hmm. siko uyu mututsi niba ugenda akabyara serwega akabyara baha abakono n'izindi nzu zose zikomoka mm. mubega munsi namoko gihari mm. ari mu rwanda ari masisi ari bugande ari muri tanzania aya moko yose akomoka muriababega mm -hmm. ko niba udashobora gutrasa igisekuruza ngo kinyure muri, muri ibisekuruza mm. ntakugarmututsi kuko mututsi niizina ry'umuntu mu izina ry'umwuma abantu bakunda kuvuga ngo ni gatutsi ariko nta gatutsi wabayeho mitoloji zose tuzi zivuga yuko yari umututsi na muha ayo ni amoko agiye hari n'umunsi wa none ikindi gice gacaje kuboneka nyuma na none igice cyaje kiva ikatuvuge ngo ni ruguru igihe uzawumva ngo ni abanyoro igihe bari kubagenda baguka inzu bita ngo ni ababito ababito nibo babyara abahinda nta mubito w'umututsi ubaho kugeza none umunsi wa none ubabajije nta ahubwo biyitabahima niryo jambo niryo zina rimwe bagiye bakoresha manake ni kuko utovuga ngo umunyabyinshi w'umwega cyangwa umwega w'umunyabyinshi wenda na byo bizoba niba kuko abantu bose babaye abatutsi ni umwiciro gusa ariko iyo uzi ibisekuzo nyine wumva ayo mazina azagenda ava nta kuntu wavuga ngo uri umututsi kandi gano wibuke ko ubututsi aba tubwiye amateka vuba aha ntige ngo byahinduwe ngo byarahinduwe nyuma ngo biza kuvuga ngo umututsi ni umuntu ukize ufite inka nyinshi sobi ba kalase social class niba udafite inka nyinshi utavuka i bwami butagize gute tiwemututsi ubaye umuhuto aho ni ukuvuga ko niba njewe nari mfite inka nyinshi ntunze wenda nari ingabo y'igihugu nari umututsi

ko bavuga ati urebye abatutsi cyangwa se abanelotike uh, formile yabo cyangwa se forumoloji yabo iratandukanye yabahutu aho niho sasa ahubwo tukokoresha iyo yu preettin y'uwo yu, musore wari kuvuga kuri dn mm. uh, niho wobisobanukirwa neza impamvu imiterere yabo itandukanye mm. so, imiryango ikize mm. kwika

kwa kwabinzhi wabamara. Mhm. Iyo ni nubwo ngomba nyabinzhi bose bakumuga kunzu y'ibgana. Mhm. Yavuye nyine hari. Mhm. Mm Ihangana no, na bena ruganzo nyine katukibye mm. gukiryo. Siko. Eh. Hey. So abo wovuga abu ngo abuko birikose n'iba dukoreshe social class mm. bo baraba tutsi. Ariko niba ari umunyabinzhi utakigirinka nti yoje kuvuga ngo ni no umututsi bunyine. Mhm. Ariko unabishize wenda muri ya unabishize wenda mu buzima busanzwe mm. urabona nubwo twobishyiraho nko muri iki gihe uh, wenda usanga nk'abana b'abaminisitire abana babaperezida mm. uh, mm. baza bashaka abandi baperezida baza bashaka bakorne mm. baza bashaka abantu bakize mm. wenda no muri ico gihe byorushaho kumvikana nimba abaari abatunzi baragumye gushakana kubera ko ari aatnzi oforuma nyinedne ubaugikora ntizipfa niyo mpamvu n'ujya muri reba imvune bavuze ngo sinzopfa ahubwo nzorama kure yari yabivuze yari yavuze ku makuru ya dna uwavutse ni uvuga ngo njewe mfite dna y'ibisekuruza birenga birindwi bizabayeho mu mwaka w'igihumbi kimwe na za magana atandatu sibyo bivuze yuko niba abantu bakomotse muri izi nzu z'iwacu zose urumva batuye hamwe baragumye gushakana ni gute batose wicaje umunyamurenge bangahe batanaziranye bakicara muri room imwe ngo bibwirane ntiyazabura hantu bari bugonganire ukangura umwene wabo wa hehe wa hehe gutyo byanga byakunda si ndabibona aho wicaye uhuye n'umunyamurenge nk'uko mubwira ati nyibwira usange nta kantu na gato mushobora kuba muhuriyeho nubwo bari kuri ba kuri ba nyabwo kuri b bishoboka ntibishoboke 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 ntib izo ni ideni izigumikira ibyara nyine ikaguma ikagaragara ahantu hatandukanye uba ari muremure uko biri kose muri famiye yanyu bizanga byakunduzaho byara umwana muremure niba nuzamubyara abantu bagufi ntiha zo buramwe mubisekuruza byanjye uba ari muremure uwo mwana ntazobura mu umwana muremure bose bagira amazuru maremare ntiha zogerabu cyakaburamo nyine ufite akazuru karekare ariko niba hari umwe nawe wari ufite rinini ntirizobura gutya ahubwo ibyo bigaragara baribzara ideni izayigume ikibyara gusa igaguma ikigaragaza dukurikije wenda na Emire yavuze ati abantu bagira abantu bari bafite umuco wo wo korora inka barirondaga cyane nibo bari bakizega kurusha abandi muri make muri kwa kwirondaga kwabo nibo bashakana ijana ku ijana kandi nimba barahumaga gushakana uko bari basaga wenda bizogoma bisegura imiterere yabo wenda izahinduka kubera ko batari kwivanga ntabwo badahuje umuco ntabwo none byara n'umwana ukabona ntasa n'umwe na se cyangwa nyina genda ubaririze nyirarume nyirasenge ise wabo sekuru sekuruza byanga byakunda

nuko basukuruza wanyu wundi washatse indi mirara tugasanga ni ibintu nkeka ko wenda bisaba ngo dusobanukiwe n'uburyo dna ikora umusore wabikubisobanura sinakurikirane ikiganiro cyose ariko uyu musore wigeze wikora kuri cano ya wana afurika tive abantu baracanganye ikigo ngo yaba ngo dna yabo ngo bamwe baje baturutse mu bihugu by'abarabu noneho ahangaha bishobora guhita byumvikana rero abantu bari abahinzi bagumye gushaka na wenda bameze kuri atatu bantu ngo ni abantu ngo ni abantu ngo bafite amazuru manini bantu bagufi baguma gushakana kubera ko bari bahuje umuco wabo wenda wo guhinga n'abariya wenda bari tuvuga ko ari abanilotike bageraga umuco wo korora bagumaga gushakana nabo wenda bituma bagera mu rufuro zisa n'izitandukanye caneaiobaheauaho nio bamatangire kukobabane kerezabatas ibuke ngo naba explorer naba nabamisionr mm. abo niho bari abatasi babo mm -hmm. bazanye imitima yoroshe hariumwamiwabakongot nikikiizaitumaukundakunyana mm. gusa uza wawanyu mukaaawae kurebawe kuvumburag amazi nk'unyu wese ko ari menshi nk'umuzumenya nko mutandukanya ngo ameza n'amabibu yose kwasa umuzungu ugarahera uwo ni john spik niko yitwa twebwe gusa tuba twaje ngo gutembera ngo dushaka kumenya ngo amazi ariko usomye raporo ziwe yanditse raporo z'ubutasi avuga ku mazi azayakoraho bukebuke ariko abahaye avuga geogarafi y'uburyo hateye uwo hatera uburyo yobigenza amwuka afite imbaraga kurusha ayandi abantu baha uburyo bivuga ibisekuruza ibisekuruzabwabo ibyo nibyo yakazayohereza mu bwongereza bakicaraga bose bagahitamo uburyo bazoje bagutera hariya ndaguhereza egizampe imwe y'abantu wenda buba batanasa urebe nk'abanyuro abanyuro iyo bagiye kwivuga ubwami buriho uno munsi wa none kuko abanyuro burumva baraca umwami wabo ava nyine muri iyo nzu bita ngo ni ababito ababito ni bamwe n'abahinda umwami wabo wa mbere bavuga ngo washinze iyo ngoma ihari yitwa ngo ni insingoma mbugarukire so isi ngoma bimenyesha ngo ni bukuru mu rurimi rwacu ni uvuga ngo afite butoto mwakugena ari nkubwiye umwamiwe uburundi yabigenjeje iyo uzi ko hashobora kuba intambara hagati y'abana babiri bage kwimigoma uza wirukana umwe ukamwinjizayo wenda ukamwereka ahandi hantu tuyoroje gushinga igihugu niko babizitaga uyu kato kimera baramwirukana aramanuka yigira hariya hafi ya victoria ubu niyo waje uwaje kuvamo inzu z’ibwami zose zari zitegetse muri buganda ni ukuvuga ngo abategetse muri buganda no muri bunyoro ntamarasa mwe ariko ntibasa uwo batandukanye inzu z’ibwami zo mu banyoro n'inzu y’ibwami ya buganda ntibasa pe ariko ayo ni amateka bazi bombi batanashobora no gutunganiraho iyo nzu imwe nanone niyo yabyaye abami bari bategetse muri karagwe muri tanzania babahinda bakanategeka no muri aya nkora none se ni gute bamwe aho bahinda badasa n'abandi babito iwabo baririya ni ukuvuga ngo igihe bageze aho abantu bashakanye nabo abo ari bo batumye basa ukuntu wenda bakuru babo basigaye iriya badasa urebye nk'abaganda benshi tuba tubita ngo ni ba bantu niba baguye ko ari ba bantu ni abantu ariko weyi tu weyi tu bantu tu nka izo palasifikashoni ni iz'abayelopeye ni iz'abakoroni yego ni byiza bizazamukomeza mukazigenderaho abantu ariko muri sanse y'ibintu bifatika ibyo gusa ni ibintu twibwira kugira ngo dukomeze twiteze ibibazo twenyine ariko nta shingiro bifite nico ntabwo barakoze none hanyuma ko uvuze ati wenda wemera ko turi abatutsi ati nimba kubera ko tudakomoka nimba ntabakomoka mu bega ntabwo ari abatutsi ariko uremera ko turi abanyamurenge kuba abanyamurenge n'izina duhisemo ejo bundi kugira ngo twihurize hamwe kandi iyo n'ababihisemo kubikora uko biri kose sinzi impamvu babikoze ariko uno munsi wa none iyo wenda nabyo bitaba nanjye wenda uno munsi wa none simba narafashe n'umwanya kugira ngo mbashe kwiga izo mpaye niga cyangwa se bibashe kuba byafashije ku amateka y'ibisekuruza byacu muri ba data no muri ba sokuro ku buryo nanjye uri iki gihe ntubikoresha nabi pe kubiremamo inzangano n'ibiki ariko nahisemo kubikoresha kuvuga ngo subire mpuza abantu iwacu batataniye hirya no hino nico ariko uci bunyamurengeco urebyega hari umusore twari kutuganira ejo bundi arambwira ngo se nubu nyine ngo dukomeje ku ngu, ino debate ivuga ngo iugase abanyamurenge nabatutsi ngo mm. o cyari umuntu wo woyitsinda akoresheje ibyanditsi umuntu mm. wit umututsi mm -hmm. kuko agiye kuzana ibyanditswe nababirigi n'abadage mm. azosanga mm -hmm. ngo bahasanze abatutsi mm -hmm. hariya muri gihugu mm. ariko siko bose bitwaga hari hari, yeah. hari, mm. abatutsi kkontibabonanye aiye batoyemo abantu bake abari bo baasifiye gusa ariko abantu bose bari bari hariya binka bose ntabwo bitaga abatutsi kuko nabikubwiye bivugaga ku ijana bagendeye ku mirara yabo ico nico bashiraga imbere imbere y'ibindi byose ni umurara wabo nk'iyo utunze inka nyinshi urumututsi birumvikana ariko umuhinda uvuye iri nta muhinda wa ngo bavuge ngo njyengu ndumututsi ntibyari binumvikana muri icyo gihe nta mwitira wavuze ngo ni umututsi gute abitira n'abahinda bari abahima ntabwo bakaza bita ngo ni abatutsi cogihe kuko urebye amamyeyi wabo aho bari bategetse haba hari abahima wenda wuvuga abega abasinga abo burumva isano riri hafi cyane n'abajya byinshi ni ukuvuga ngo abazungu batuzaniye aba kuvuga ngo aba ni abatutsi aba ni abahutu aba ni abanilotike aba ni ababantu abana ibyo ni byo abazungu batuzaniye ariko twebwe ibyo twari dusanganywe yari imirara kandi nk'uko turerebye n'ubwo ikinyamurenge cya ushira iryo bakarita bagatora irindi niba gice imirara ntiwukimara bizofata nk'ikibomba wenda atomiki kugira ngo gihanagure abantu gutyo ariko iki ni ikintu kizahoraho n'umuntu washaka kukigwanya mm. ngo acibagize n'abantu ni na amajenerasiyo n'amajenerasiyo ntibumvishije umusore w'umuhema ejo bundi ivuga ku ariko ntegera kuri ica havuga ngo mm. mm. hari abahinda benshi mu bahema none se mm. nk'umwana w'umunyamurenge wumvishe iryo jambo mu mutwe wawe ntike ikizamo ni ngo kera ibi byose mpaye nkubwira wo mm. kwa mutonda, neza ibisekuruza byawe hariya hose mm. ahubwo ikintu amahanga ashaka ko tuzibagwa ni mpamvu ibintu bashaka kuzibagiza ni ikintu tukivuga ngo turabasangwabutaka icyo ni cyo isi itinya ko tuzokoresha igihe nikigera kuko ntitukoreshe imirara turabasangwabutaka ni ukuvuga ngo ibintu byose biba bikorerwa muri kiriya gice iri jambo ndanditsi biramocana ni ukuvuga ngo za bizinesi zose ingana zizejeje kubaka igwa hariya imisoro igomba guhabwa abandi abasangwabutaka uburyo rero umenye ko uri butaka ni uko ubasha gutonda ibisekuruza byawe byose biri kuri bwa butaka bumwe byakabaye rero ari ngombwa yuko ahubwo mbere yuko uje gutonga niby'ubututsi n'ubuhima n'ubunyamurenge niki tonda ibisekuruza byawe ubushyuhe ku murongo kuko ibyo byohereza kugaruriza igihugu cyose kurusha wenda kujya gukomera kuri ku binyuma pe pe kandi urebye ngo bantu ni rote ibintu bigomba kuba bizararangiye ariko abizi icyo gihe baracahari cyitwa bamaraga sobareka nyine bikomeze kugeza igihe bizibagirane eeeeh saba uhererekatwere rero tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu du waruvuze ngo tusozereze ku banirotique mm. hanyuma ho abanirotique byo mm. aba abanirotique ngo nabyo nti tugomba ku kubiha gaciro tabwo ko bwa banirotique bakwise bufite mm. no kuzobaho no munsi numwe mm. e, e, nuko nabantu bazavuga nkibyo abenshi na na bakristo na basomyi ba ubushize mm. nabikoze abantu bagira ngo wenda nagiye kure cyane mm. ariko niba usoma bibiri hari mm. ibintu bimutagomba no gufata nubwo wize amateka uri umugradi we umeze gute bibiriya nayo igomba kuba nk'igitabo kikwereka aya moko ari nayo mpamvu nkunda kuvuga ati nibura umukristo ikintu cya mbere ugomba kuza wibaza niba uzi ufungura bibiriya uzi wibaza itese aya moko yose ihaye itonda ubwanje ni ubuhe kugira ngo nawe wibone muri icyo gitabo ndakeya ko wenda nshobora kuyempoweringa kurusha ibindi tanahantu nahamwe bazavuga abanilotike nsi muri bibiri tanahamwe ntuzi rwa nile bazarucisha hirya ntibazaruvuga izina rya nile wenda niba ushaka kuvuga ngo na nile ireva kuri bantu bagiye banyura batuye kuri nile nukunda abantu babisobanura ariko biriya ari ukuntu bize bivugaho yo bibiriya yitubwira ku bantu batatu gusa nibo batangije isi bene bene nuho hamushemu na yafete nabikoze ubushize ibononaho bazahita bakubwira imiryango yabakomotseho kandi abenshi nonho iyo moko turaca turayaza aho ari n'umunsi wa none so nawe ugomba kubuza ute ese ubwanje bwo ni ubuhe muri aya mbere yuko uje gutonda ayo wenda nize ku mashuri kuko ntiwoje kwiga amashuri ngo witume hisitoriye ntugaruka muri bibiliya wibure worangiza unavuga ati nanone reka ndakega ku isomo kuko wenda sinjaye ihaye ubwira ngasura udukorere kuri aka kamateka ya bibiri noneho twebwe uturokarize aho dukomoka kuri nibirya muri aba bantu bibiri ivuga twihuta bibiri ivuga ko habaye umwuzure nasimbutse isi yose imana yihanagura ni buzitira inyoma sawa niba uzemera wenda niwe turi bujani nawe muri iki hasigara nuwa n'abana be batatu muri abo bana be batatu ndagira ngo dukuremo umwe gusa uyu wahamba kuko niwe bibiri zitindaho kurusha wenda n'abandi ikaza kongeraho shemu nyuma ivuga ko muri hamu havuyemo navuga ko ari abana batatu reka bari bumvugaho ubakana inda bamuretse hamu yabyaye kushi abyara misilayimu na kunti si byo kushi niwe abongereza tuza twita ngo ni abakushayiti niwe bakomoka misilayimu niwe misiri ikomoka punti ni igice kinini cya bibiriya biguze muri noro abo bo baracanibuka amwe muri ayo mazi aracahari si byo noneho tukagenda kuri shema undi mwana wa kabiri wa noro inzu zose zimukomokamo sinza kuzijamo ba fagisadi n'abandi n'abandi tubareke tuze muri iyi imwe nyine iziva muri uyu fagisadi ikaza kuvamo batera na burahamu na isirahira y'izoje kuva bavuga ko abanyisirahire bamaze imyaka irenga magana ane na mirongo itatu muri misiri si byo abanyeshyiri abanyeshemu bamaze imyaka magana ane mu gihugu cyane cya misiri misiri ni muri umu na wande wa logike mu myaka magana ane nta n'umwewegeza ushakana n'undi ni koga abantu bazashaka kubisobanura ariko biri kose ufite nabi bisobanuro bindi wavuga ati ntibyumvikane ariko kandi muri bibiliya bagatubwira ngo abanyeshyiri n'abanyekushi ngo ntibari bazi kubatandukanya bari baza none se niba hari abanyekushiimpamvuapninda mm. kuri kush nuko abaeropeyie baje, hey. baje bavuga ngo twaravumwe ngo dukomoka muri ham byo io oinze ue caekea cyane so kera niba bavuga ngo israeli, mm. na, kush, ngo barasa ntiobatandukanye ubarebye ni nisura mm. barasa mm tugasimbukaga abanyisirayeli bataha abanyisirayeli bataha mm -hmm. batahanye bagiye bayobowe na musa mm -hmm. musa aje kureba mu isi yose atuyemo aravuga ati ntabwo noshaka undi mukobwa muyekushe ashaka umukobwa munyekushe munye mm -hmm. abanyamateka bitanditse muri biravuga ko mm -hmm. yamushatse bari munzira batashe mm -hmm. sobari batashe berekeje icyo ni ikibazo cya mbere wahita wibaza si uruvuga ko inzira bafashe batashe wenda ntihayeje muri buriya butayu tuzi uno munsi wa none yari igiye mu gihugu cyiza uko biri kose kiruta ibindi byose uno munsi wa none gihugu rero n'impamvu aba bahoze bagishaka baza no mateka bari bazi ngo bari barabwiwe n'abanyamateka wiko abanyisirayeri aho bagiye ni hafi y'isoko rya nire aho hafi y'isoko rya nire ngo niho hari n'ishyamba rya edeni wabyumvise aba eropeye barimo ba livingstone na ba stantley usomye jenoside nasomye ibitabo byabo hafi ya byose n'amaraporo bandikira kuko ubwo bongereza amerika banditse bavuga ati stantley we yaravuze ati kumwishoka bisi turarangije rwa rugendo rwa rwari tumanzemo imyaka ibihumbi aravuga ngo guhera no mu gihe cy'abagiriki n'abaroma ati bari baragerageje gupenetere ngo binjire

izigerageza gukata amakona ariko aho bagiye bashika bakaza bashakana bene ifurahimu bagiye bashaka abimowabu kandi bumva bafite icyo bapfana busomo ugasanga mbese habaye gushakana kenshi ntiguterewe aba bantu bagiye bakurikira uruzi rwa nile muri bose nta wigeze avuga ngo ngendu muni rwotike ukoresheje bibiriya ukoresha amateka yanditse hanze ya bibiriya wewe ibyo bintu iyo logike kurahe kuvuga ngo uwita umuntu ngo numunilotike tuzi ubwoko bwiwe muri bibiri ariyo witangwa ni igitabo usoma buri munsi amateka wize nta n'ahantu ushobora kuzana impapuro zivuga ngo dore ngo uyu musaza umwe nabonye mu gihumbi kimwe magana arindwi yihise umunilotike ntawu hari nta n'umwe wigeze wituma ubantu ndetse wewe ubitwita cyangwa se ushaka kubyiyita ubikurahe kubera gusa mwarimu wawe yabivuze mu ishuri ntabwo bivuze ko mwarimu yakubwiye ukuri mwarimu yarabwiwe kandi mwarimu ashobora kuba atarakoze ubushakashatsi nawe buhagije mm. ngo e mm. neza aho ibintu uzagiye biva ni bya bitabo nyine abazungu bakaza ba bapuruvinze ba mm. nyine bavuga ba ati mm. ibi ngibi ntabwo ari sawa reka ibi ngibi ni baranabihisha mm. ibyinshi nibwo byatangiye gusohoka mu gihumbi kimwe magana icyenda mirongo irindwi nibwo nagiye mbona na diparitema ya defense ya amerika ugiye muri bibiroteke wabisaba ibi bitabo birahari so ntabwo ari uvuga ngo wenda ni ibintu niba ahantu urabandikira bakaguha iki gitabo ugasoma ugasobanukirwa uburyo ushaka gusobanukirwa nta nta na hamwe na hamwe nzi bahuye n'umusaza uvuga ati njeyi n'umwana w'umunilotike ntawe nzi bahuye n'ababyatije n'umwana w'umubantu ntanahamwe nasomye mwibahari

Mm -hmm. novuga ati yego hari uyu mututsi uri mu mateka yacu mm -hmm. ariko kuba ntagifite niba ari classi sosiyali nta nkagifite ndahemenera amaraso igihugu uko kose classification y'ubututsi ndacaburaho gato mm -hmm. urakoze hanyuma noneho mm -hmm. duharanire iki nk'abasore n'iki kidufite inyungu muri mm -hmm. ibi wenda bijanye amoko nuko wenda two ko hariho abahutu n'abatutsi nuko two kumva ko iyo nta cyo bimaze nuko two ko hari abapfure n'abapfure nuko two kumva ko ni iki kidufitiye inyungu noneho nk'abasore b'abakungumani b'abanyarwanda ikintu cyo tugirira akamaro hariya ni iki kintu cy'imirara gifite imbaraga nyinshi kandi mfite ibihamya byinshi byerekana yuko ibihugu byo hanze nicyo bitinya kurusha ibindi byose ni abantu bo baba bakicivuga mu buryo bw'imirara kuko gahunda yabo aba yaropeye kuvana kera kwa kwigarurira ubutaka bwose bw'isi ni ukuvuga ngo abantu bakicitira imirara ntabasanga ubutaka icyo kindi gitera isi ubwoba ni akantu gato wo gutyo ariko kuba barabasha kukibagiza abanyarwanda babonye ukuntu bicanye ni ukuvuga ngo n'abandi bashobora kukibagizwa biroroshe kumena amaraso

numara kukimenya uzomenya ati ubwo ndumusanga ubutaka ejo nzoperesanta kesi yanjye imbere yabo bita ngo nabategetse mbabwiretingi ibisekuruza byanje ngaho byatuye umuntu uri kuri ubu butaka agomba guhamya ibisekuruza byiwe kugira ngo abashe kuba kuri ubu butaka icu nico abantu b'abasore baguma ikintu uci tw'ubutaka giteye ubwoba isi iragitinya itinya abantu bazovuga ngo turabasanga butaka” none ku basore rero bahari umuharane kuba abasangabutaka ni ukuvuga rero kuvuga ngo umuntu navuga ngo wenda ngo waba ufite igisahano n'umupfurero waba ufite igisahano n'umubembe bigutwaye ikisi nje ntacyo bintwaye ntu bitarasesenga asanga birimo abashe n'abapfurero n'abahavu n'abakibyitwaye iki ntacyo bizohindura kubisekuruza byanje icyo ni cyo kintu nyamukuru kandi icyo cyo noneho kubera ko kiza kizeramo n'ibintu by'ubukirisitu abantu bariho ubu bazatinya no ku pointinga ku ijambo rivuga ngo basokuruza bari bagira abagore benshi kandi ntabwo byigezeho ibatera isoni n'abo bazanye n'abo bagore ntibigeze batinya kubiyitirira nk'abana babo bagiyehese bose niba bamwe bari mu bashi kuko isi mvuga ati mfitanye isano n'uriya mushe kuko indobo mvuga ati mfitanye isano n'uriya munyarwanda tugisana n'uriya mu rundi bidutwaye iki ngira ikintu kimwe gusa kubera ko nyine bizabiziramo politike y'ibihugu n'iki hari uburyo nyine bikoreshwa cyane cyane gano social media yo yakoze igitangaza kantu gato kuko mpamakabu zagombye igihe tugikomeye cyane ariko ku musore shira ibisekuruza byari ku murongo mbere y'ibindi byose urakoze cyane reka dusoze ikiganiro cyacu ah shite wavanwe rero mutwemerere dusoreza hano kubw'impamvu kuko ikiganiro cyabaye kirekire kandi twari dufite byinshi twari kuvugaho rero ku bantu batuye hano muri canada waba ufite ikibazo kijyanye na inshuwarensi waba ufite ikibazo kijyanye na Mogeji waba ufite ikibazo kijyanye n'ibintu bijyanye n'amafaranga wahamagara Kayonga cyangwa se uwo twandikira tukaguha nimero ziwe ukabasha kumugezaho ibyo wifuza ah rero ikadsozaikiaio cyacu kayonga haba hari ikindi wenda wifuza kugeza dusose kueaudukuiiyey wanyas muonavuze bose wenda ko ntubifateko cangwase niategere igice cyose uvuga ntuze kubifata yuko mpae nrengaiza bibera bibe, bibe mm. iwacu bagerageza kubikurikirana bishoboka mm. ari politike cyangwa se na ekonomi iri mu rwanda iburundi mbikurikiranira hafipe mm. sindigera sin giza yuko ubwicanyi buba bukorerwa ubwoko runaka pe birahari kandi ko turabibona n'abavandimwe bari mu nkambi n'ahandi tuza tuvugana nabo ibyo ntitwo twa ubwirengagiza ariko ikintu kimwe tuba tureba tuba twiga kurebera ni ukureba impuzi w'ibibazo byose pe kuko izi ntwaro ziza zikoreshwa muri biriya bihugu uza wibaza impamvu ariko tujye tuzikoresha cyane nta ruganda na rumwe rw'intwaro ruba no mu rwanda basi reka turebe u rwanda ruri hafi yacu sinzi niba baratangiye kuzikora ariko izi ntwaro ari n'ibihugu zose bidukikije hari impamvu zihabwa izo nyeshyamba hari impamvu zihabwa ubwoko runaka kugira ngo bwice ubundi muri sisiteme y'ubukoroni iyo umunyamurenge aya n’umubembe ni umubembe cyangwa hopfa umunyamurenge abakoroni ntacu bibabwiye ko turagabanya umubare wacu n'ubundi kuko ejo bundi bazoziha abanyamurenge ngo mwica ababembe na byo bizogera icyo gihe pe amahanga ashigikire abanyamurenge wenda babe bogira imbaraga nabo bo gukora ibindi bintu bitarakugwa ku isi pe ibyo zo birashobora kuba ariko muri iki gihe nta basore bagifitewe n'inkimyaka mirongo ine mirongo itanu yo kubaho uko biri kose twotangira kwitoza guhindura imitekerereze no kwifuza gukora wenda ibintu bitandukanye n'izo generasiyo zishize zagiye zigerageza gukora bimwe bikabapfana hari n'ibyo bakoze bibi ariko ni desizo yacu aho bigeze kugira ngo tumenye natwe uburyo twiyubaka kuko isi nayo kirahindukaga buri munsi murakoze cyane ahavanwe rero ko dusoje ikiganiro cyacu hano tubashimiye ngo bumwe natwe rero inkwira TV ibiganiro ni akagaruka tubonane ibisanzwe bye bye